Jacques Tuyisenge sinzi niba ndakwita kapiteni cyangwa icyo ariko abantu benshi wambaye igitambaro cy'ekipe nasionali igihe kinini cyane tubonye hano ekipe yawe yo mu rugo hose byatangiriye mbere na mbere wenda duhereye kuri mukino Etincelles itakaje igitego kimwe kuri AS Kigali amakipe yombi wakiniye yari match waje kuyireba wiyumva ute warushyigishiye hewe datu navuze muri ubwo buryo ya urakoze cyane urebye naje kureba umupira n'amazi iminsi ntagera kuri stade ariko kubera ko numva nshaka kureba umupira bihurira na Etincelles akina na AS Kigali ndavuga kandi ndeba umupira ya urebye n'icyo ngicyo nta kindi gihari kiri inyuma nuko n'amazi iminsi ntagera kuri stade numushye nshaka kuza kureba umupira hanyuma match yo wibonye ute birangiye AS Kigali yegukanye tatu match urebye ntago yarimo tension yo hejuru ku makipe yombi wenda bitandukanye n'ice cya kabiri wabona ko AS Kigali yasunitse cyane mu cyo cya kabiri ugeranyije n'ice cya mbere ariko urebye match ntago yaririmo pressure iri hejuru cyane cyane mu cyo cya mbere nge nicyo kintu navuga niba ruko wenda ikipe za edifite pressure yo hejuru simbizi nubwo Etincelles yo ikiri ku murongo utari mwiza ariko navuga ko match yari iraho nago yari hejuru cyane yego uvuze ko ari umaze iminsi wenda utagera kuri stade ubundi ubujaka ugiye mu biki nanjye ndakubonye nifuza kukuganiriza ubujaka ahugiye mu biki use mu gihe mu bishyira ya gusa igihari nuko gusa ahubwo umupira ntari kubonekamo cyane niyo mpamvu abantu batambona ariko unafashe umwanya munini wo kuba ndi kumwe n'umuryango wanjye kubera ko nabaye igihe kinini ntari kumwe n'umuryango buriya gukina umupira kenshi usanga iminsi uba mu rugo ni mike cyane ugereranyije n'indi minsi y'ubuzima cyane cyane ari umukino ukinira ama club ahora asohoka ukinira n'ikipe y'igihugu usanga mu rugo utahaboneka ugere mu rugo umunsi umwe ugasubira muri lokale icyumweru ukagaruka undi munsi umwe gutyo ariko navuga yuko ubu nabaye nk'umuntu uhereza cyane umuryango wanjye umwanya raporo y'ibindi byose twavuga ko umupira se nkawusezeye nubwo wenda mutabatangaje biri official ntago navuga ko nawusezeye gusa nkuko nafashe icyemezo cyo kudakina shampiyona yahangaha nashaka kugira ndebe ko nashaka ikipe hanze ariko ntibyahise bikunda nkuko nabipanze urumva rero byatumye mvuga ati reka mbe ntuje ariko nibikomeza gutya n'ubundi aba ari kumanika inkweto yego ubwo bivuze ko ariho bigana niho iyo bikomeje gutinda utabona ikipe nkuko wari wabipanze cyangwa utabona ikipe wifuza si ukuvuga ngo ikipe umuntu aba yayibuze ahubwo ureba ikipe nifuza ni iyihe rero iyo utari kuyibona n'ubundi ugera ukavuga ati oya aho kugira ngo njye muri iyi kipe usange ndimo byo kubamo gusa wenda hari ibyo ubona bitagenda neza nkuko byifuza njye numva yuko nta mpamvu kuri njye kumera gutyo rero iyo usanze rero ari aho ngo bigusunikira n'ubundi birangira n'ubundi uretse wenda Jacques tuzi ko umukinnyi wenda yifuzwa bitewe na forma barimo ukabagaragara mu gihe udakina urumva bizakorohera kubona ikipe kuko no mu minsi ishize uherutse gutangariza igitangazamakuru cy'igihugu uvuga yuko na kipe y'inaha ushaka kuzakina ndavuga mu Rwanda urumva ibyo bintu bizakorohera ko wabona ikipe yo hanze kandi ubu ngubu utari active ntago byoroshye kuyibona yaboneka ariko ushobora kubona itifuza icyo nicyo kimwe naho njye kuyibona ntago nayibura no kuba ntaranagiyeyo si uko nayo nayibuze ahubwo vuga ati amahitamo yanjye ntago yanyerekeje kuri aho ngaho nashakaga ariko kuri njyewe numva yuko ntacyo bintwaye buriya njyewe ndi wa muntu ufata icyemezo nabanje kugitekerezaho nzi n'ingaruka zirimo kuri nk'uko ubivuga iyo umuntu adakina hari uburyo utakaza match fitness niyo waba ukora imyitozo imeze ute wenyine ntago biba bihuye nk'umuntu ukora imyitozo cyangwa ukina match ariko njyewe mfata icyo cyemezo nabanje kubitekerezaho ntabwo ari ibintu byantunguye rero ingaruka zose zazamo njyewe nabanje kwanza kuzitegura yego hanyuma wenda tugana no ku musozo wavuze ko utaherukaga kuri stade ariko nk'umuntu wakinnye umupira ntabwo wawujya kure wenda uducaracara ubugerageza kutubona iyi yari sezo ya mbere ekipe ya PL navuga ibitanga umurongo ku yandi cyangwa se nkuru mu gihugu isubiye kuri politiki yo gukinisha abanyamahanga nyuma y'imyaka irenga icumi yewe na polisi yawe wubakiyemo n'izina rikomeye nayo isubira kuri iyo politiki muri rusange
ni champion wabonye ute cyangwa se icyo kintu cyo cyayo makipe abiri kugaruka kuri politiki y'abanyamahanga na champion muri rusange cyane kiri kugana ku musozo yo wayibonye ute ubona ari cyo byazamuye kuri aya makipe no ku rwego rwa champion muri rusange ngiye kumwanje ni kintu cyiza kuba champion y'abanyamahanga kubera ko hari ubumenyi bazana muri champion yacu bituma ko nabana bigiraho ngiye kubwange numva ko ni ikintu cyiza bakoze nabyo bifite icyo bizazamura kubana babigiraho ahubwo ikintu gihari ni ukureba ese uwo munyamahanga bazanye afitiye kalite ni iki azaniye umupira wacu tari upfa kuzana umunyamahanga gusa ukareba umunyamahanga uyu nguyu hari kalite afite niyo habaye n'umwana wicaye hano kuri benshi ari kumureba hari icyo ari kumwigiraho igihe azabona umwanya cyangwa igihe azabasha kwicaza uwo munyamahanga ufite izo kalite nawe hari urwego azamaze kugeraho ngiye kubwange numva ni byiza hari n'uburyo bizamura shampiyona ku buryo bikura ku rwego rukabijyana ku Burundi ariko icyo bareba ni kalite z'abakinnyi bazanye abo banyamahanga nanone ntago bivuga ngo uzurunde abanyamahanga benshi kuko dukeneye n'aba n'abanyarwanda nabo bazamuka kuko nibo bazakina ikipe y'igihugu rero niba ari batanu ngo niba batanu bazane batanu beza baze bigira abo bana bigireho niba hari nabo bana 20 bahari hari icyo barabigiraho tuzabura babiri batatu bavamo bakagiraho bagera heza nge icyo mbibona ni byiza ku rundi ruhande akabazo ka nyuma aho wanyuze hose byagaragazaga imwe karite yari leadership ahanini wanabagana kapiteni ujye utekereza wenda kuri kariyeri y'ubutoza cyangwa se uri ba bantu bandi bazaba bawuretse ubwo bagahura mu bundi buzima oya ibyo uvuga nibyo umupira nawe wayemo igihe kinini navuga yuko ngiye kuva mu bwana bwanjye n'umupira nicyo kintu nakoze cyane ibintu byinshi by'umupira ndabisobanukiwe ndabizi ko ntabwo wamara imyaka igera muri 10 na ukina mu cyiciro cya mbere warakinnye ahantu hatandukanye kameme hari icyo ubuzi tuvuga ngo umeze nk'umuntu uri hasi rero navuga nkanjye mba nifuza ko ntawe uba kure umupira kubera ko umupira nicyo kintu nkunda hari ikintu nje kudekuvura muri ino minsi isa nkaho nari gukina nsanga ko umupira nicyo kintu kimwe byishimo mu buzima sukureba aho gukukina naje gusanga icyo kintu kimereza ibyishimo mu buzima rero icyo kintu rero niba ari ikintu naje kudekuvura ko ari ikintu kimeze ibyishimo mu buzima ntago rero ibyishimo wabishyira ku ruhande rero ngiye numva ko umupira nshobora kutagira ibindi nkora ariko nkaba ndaho hafi yabyo ngiye nibyo nifuza ariko nanone iyo umaze kuba mukuru ubureba n'umuryango aho mura uburyo umuryango wanjye ugomba kubaho nanone ntushobora kureba gusa aha niho muri ibyishimo ariko mba ngomba kurana aho ngira icyo nkura kugira ngo mbashe gutunga umuryango wanjye byose no ngomba kubireba nshobora kuba ndi mu kintu nkunda ariko mfite ahandi hantu nkura ibintu bitunga umuryango wanjye rero niyo mpamvu ngiye ndicara kenshi ndatekereza ntabwo mpfa gufata icyemezo mpubutse kubera ko ngiye akenshi mfashe icyemezo ntabwo njya ndegereta bibaye byiza sava bibaye bibi sindegereta mba namaze kubitekereza icyemezo nafashe ubwo kigenze nabi ntacyo nongeraho niyo mpamvu rero ngiye bimfata umwanya munini gutekereza ku kintu kugira mfate umwanzuro ariko umupira wo nago numva ko nawe ujya kure message rero ku bakunzi ba Jacques Tuyisenge ubu ntago ndi gukina nk'abantu bankunze nkina umupira ariko message nabaha nuko banyeretse urukundo nkinyiri mu kibuga na n'ubu ngubu aho nyuze mbona ko abantu banyereka urwo rukundo urumva rero nababwira ati ntago bazambura mu bintu by'umupira ndabizi ntago bazambura ko nibyo bankundiye niho bamenyeye ariko biragoye gutanga message ku bantu bagukunda kandi barakumenyeye mu kintu ariko navuga yuko ndahari njyewe nta kibazo ndabakunda nkuko nanjye bankunze yego murakoze cyane byanawe murakoze